ubuzima bwaranze njya muri stade nshaka akazi ndabanza nkora ubuyede muri stade ndakoropa ndakora isuku ndasa na hariya nasize amarange na hariya kumva ya eri hariya kwa Rwigema naho narahasize amarange impayimbwa kimwe n'abagabo barandambagije benshi pe nari mfite imyaka 35 urumva nari mutoya cyane ariko naravuze ntoya zarira abana banjye nta wundi mugabo nzashaka kuko n'umugabo wanjye naramukundaga kandi nanjye yarankundaga numvaga nta muci inyuma kuko twari twarasezeranye mukade yaratubwiye dusigare kandi twabaga muri hudu z'abana babakire mu bibare hacyaho abana rero twiganaga nabo duturanye abenshi bigaga za international la Colombière so urumva hari ibigo by'abana bikize kandi ari inshuti zacu bajye gukinira umupira kuri tapi turi gukubura tujye kuhara tubona baturutse hirya turavuga ati baba kaba era twese tuvuga ati aya mabara tubayeho ntagabaho kabisa abandi bakoze kati wa mumeri none abana yatuzaniye bu nta kintu ari gukora so urumva ariko twarutuntu tw'udusoni kandi zari na haso koko kandi koko nta muntu wifuza kuba mu buzima bubi so urumva icyo giye rero twarakebye mama bangiye ko tabuwondi pe kuvukera kuvukera kuvukera. Nongeye kubasuza nongeye kubaramutsa muri hose rero muri rusange abanyarwanda bo bari ku isi yose aba mu Rwanda batuye hanze yarwo mu ntara zose zitandukanye z'igihugu ariko narindibukana abaturanye buri wese wumva ikinyarwanda aho ari hose ku isi mwifurije kugubwa neza uyu munsi rero nasimbukiye mu nce za Kimironko gusura umuraperi witwa Carfan epwi nagomba kuganira n'umubyeyi we kugira ngo tujye byinshi tuganira aho mama reka tugwika karibu muraho muraho amahoro amahoro atangira utwibwira nitwa Vestine Nyiramanzi ndi umubyeyi w'abana umunani mfite batandatu ndi umukristo ndasenga muri ADPR ndi umuririmbyi ndi umunyamasengesho ngayo ngoko niyo mpamvu rero naje kumusura urumva ko n'umuririmbyi n'umunyamasengesho ko biri kose ikiganiro cyacu kigomba kugira byinshi cyubaka kuri roho za benshi byinshi cyubaka ku buzima bwa benshi mu minsi ishize naganiraga na Carfan ambwira inzira nini wanyuzemo kubera abana kubera ubuzima ndavuga nti byanze bikunze uyu mubyeyi nzamushaka nawe tuganire agire abandi babyeyi aganiriza abaho ubuhamya bw'ubuzima bwe birafasha benshi bakiri bato. Ni byiza nanyuse mu rugendo rukomeye ariko Uwiteka yabanye nanjye abana nabareze ari batoya cyane abana batandatu kubarira ntabwo byoroshye no kubarihira amashuri nakoze kayede nasize amarange naha mu nzu n'ingi wisigira ntabwo njya nshaka umuntu uhasiga njye byenyine ndisigira. Reka mpere rero inyuma gatoya byagenze bite cyangwa se wenda mu mateka yawe ubuzima bwahindutse gute mbere ya genocide yakorewe abatutsi mu 1994 ubuzima bwari bumeze bute none tugena nyuma yayo kwa Carfan yangiye ko nyuma yawe aribwo byahindutse byarahindutse papa w'abana amaze kumubura twashakanye nani na kabiri byari nani gatatu imfura yanjye gutyo ngenda mbyara gutyo buri mwaka narabyaraga buri mwaka ko twari dufite ubuzima bwiza yarize amashuri kandi yari afite n'akazi keza yakoraga mu yacukuzaga amabuye y'agaciro n'amazahabu arumva yari injenyeri yakoraga muri minimaliti hano mu Rwanda avuye muri Congo tuza kubaho gutyo ariko igihe kiza kugera 93 nibwo yaje kujya gukora muri Congo asubira akorana n'abazungu mu by'amabuye y'agaciro n'amazahabu genocide yabaye turi mu Rwanda twe tugenda tumusanga tugezeyo tubaho neza haza kuza ibintu biriya vita sinzi uko byagenze twumva ngo yapfuye nuko dukomeza kwigarukira twebwe inahangaha
inahangaha mugaruka mutari kumwe nawe atangira kubarera utangira kwita kubana wenyine nibazaga ubuzima tugiyemo nkibaza icyo nzakora nkakibura ariko nabwiye uwiteka ngo rero Yesu ndagiye ngendane nawe kandi nimba uri se wifubye umugabo w'abapfakazi ndifuza kuwambira umugabo nkahana nkambikana nawe impeta ukanshoboza muri byose ukarira abana nukuri nagiye gusiga amarangi ntabizi nkabwira Yesu ngo ngwino ukore impembwe kuko nge simbishoboye mwagarutse mu Rwanda ryari twaje 97 mwahingukiye he hano ni hano mwabagana mbere wenda cyane oya twabanje hariya kuri stade kwa data bukwe niho twabanje kuba tuza kujya mu bibari ari turahava tuza hano rero turakodesha hirya hariya Imana iradufasha tuza kubona hano turahagura turahari rero inzara yaratwishe ibibazo byaratwishe ariko Uwiteka turarya tukanywa kubwo Imana igira neza abana barakuze urabona bose bashoboye kuba bakwitunga no kwiyambika kandi icyo gihe ntawari ubishoboye kuba yagira icyo akora no kwiga byari ibibazo ariko Imana nta kitakoze dushima Imana kuko yakoze imirimo n'ibitangaza tutabashaga gukora twebwe ubwacu reka ngusubize inyuma muri 97 kigera inaha rero ubona ubuzima buranze ubuzima bwaranze njya muri stade nshaka akazi ndabanza nkora ubuyede ndakorupa ndakora isuku ndasana hariya nasize amarange na hariya kumva ya eri hariya kwa Rwigema naho narahasize amarange impa imbwa kimwe n'abagabo kuko Uwiteka yanshoboje nkabasha kumenya kuvanga amarange ariko ni Imana yabikoze ntago ari njyewe ntago nari mbishoboye ariko Imana yaranshoboje ndabikora ababyeyi rero burya iyo ukunze Imana kandi ukayubaha nuci inyuma yayo ngo ushake abandi bagabo ukora ibyaha ugaha umutima Imana iragufasha muri byose n'ukuri nta kitakoze ntago wari ukuze cyane icyo gihe muri 97 kuki utavuze uti wenda rekanisha icyo undi mugabo w'ubuzima ndabona ari bubi nibyo mfite abana ngomba kwitaho kandi nta buzima rekanisha icyo undi mugabo wenda ari no kubona ugufasha kubarera barandambagije benshi pe nari mfite imyaka 35 urumva nari mutoya cyane ariko naravuze ntoya zarira abana banjye nta wundi mugabo nzashaka kuko n'umugabo wanjye naramukundaga kandi nanjye yarankundaga numvaga nta muci inyuma kuko twari twarasezeranye mbwira Imana nayo ngo niwe mugabo wanjye noneho turasezeranye nta n'undi nzashaka wowe uzambere umugabo Imana yambereye umugabo kuko yaranshuje muri byose aba mama rero bafite ibibazo bagiye biringira Imana kuko izabafasha muri byose basengera abana banjye nibigeze babibirara cyangwa ngo bajye kwiba ibyo mbishimira Imana abakobwa banjye ba batatu bose ngiye kubashyingira babiri narabashyingiye undi nzamushyingira ejo bundi kuri 19 z'ukwacyenda nta numwe wabaye ikirara rero ngo byari binyendaro kubwo gusenga Imana nabona batoje Imana bamenye Imana bakonda Imana banga ibyaha shima Imana rero abahungu banjye nabo nibo basigaye ubwo Imana nawe izabashyingira waje kujya gukora imirimo ka fani bushize tugana yambwiye ati mama yakoze imirimo yose ishoboka yakubuye ku muhanda yasize amarangi yose narabikoze hariya naheraga hano hano stade nkubura nkagera Rwandex narakubuye muri 2003 naje kurwara indwara ya mugiga hari ishobora kuba ari izuba nirirwagaho cyane ariko Imana irayinkiza ndwara diabete Imana irayinkiza ndwara umutima ubu nabwo biri kugenda neza ndabona bitakiri hejuru rwose biri kugenda neza diabete yo yarakize kuko ni 75 urumva byaramanutse biri ha byarakize mbega nukuri naravunitse imvune nyinshi ariko nkajya mbwira Imana ngo mana uzamfashe nanjye ngushima ndayibyinira nkayiririmbira nkanezerwa umva nishimye ashima Imana nkabwira aba mama mujye mukorera Imana muyihe umutima wanyu wose muyibwire ngo mana ndaje
nukundi nta kundi mezi ndebo aho hose ni wacu iteka nacyo atakoze na hariya ni wanje na hariya ni wanje nabumvaga matafari nkakati cyondo nokuri nkabikora ubu rero aho ngeze uruko ninge wibaki urukwavaho iyo rukuze urusigaye rwo nkabana aba bana nabo bari kumfasha nokuri ntacyo ngikora ndicaye ariko Imana ishimwe. Ndaza kwibaza umutima ukomeye wawukuye he ku buryo wari muri kiriya gihe nta bushobozi wari ufite wari ufite abana batandatu of course ugomba kwitaho ariko ukagira umutima ukomeye ukavuga no nta wundi mugabo ndi bushake nta kindi kintu ndi bukore kereka kuza kwirerera abana nk'abari njye ubirerera. Numvaga ko Imana iri mu ruhande rwanjye kandi nkumva ko izanshoboza kuko hari igihe naganiraga nayo ninjoro nkumva amagambo ikambwira ngo nza kujya imbere hataringaniye maringanize zagucira inzira aho zitari muranda guhetse ku mugongo wanjye nanjye nkumva ko ndi kumwe n'Imana nkumva n'umugabo mfite nkumva ndakomeye ntago nigeze mpungabana cyane cyangwa ngo ngire umutima mubi cyangwa ibitekerezo byinshi maze kumenya Imana naratuje numva nguwe neza ndabyakira numva nishimye. Hari igihe byigeze kuba bibi kuri wowe uravuga uti noneho birarangiye ndumva merewe nabi kare turi kuganira ngo ibyo tari igende byabaga ngombwa konwa itabi kugira ngo mbone ibitotsi wigeze kugwa kubera ibibazo oya nabitangiye mbere nari ntarakizwa noneho ntarakizwa nanywa gitabi cyenda karindwi cyenda n'umunani natangiye kujya nkwa itabi ariko nabyo nkareba kunywa itabi cyane nabwo ndamara amafaranga akayoga nanywa gagake ariko ntakararikiye kuko hari nk'abantu b'inshuti z'umugabo wanjye bajyaga bansura bakambwira ngo tukugurira akabyeri haraho nabwira ngo ya nago nkwa byera ahubwo mugurira isukari njye gusangira n'abana bakantekerezaho umugore azi ubwenge cyane ngo kumubwira umuhe inzoga ngo ya mumpe amafaranga ndigurira isukari nsangire n'abana byarabatangazaga cyane n'imiryango bakavuga batariko uri igicucu ese kuki utashaka umugabo cyangwa ngo ujye ugenda ushakisha uguha amafaranga ukirirwa uvunika ukora ibintu bivunanye n'ukubera iki abwira ngiye ibintu sinabyigeze ntago nashobora ibintu bene ibyo by'agasuzuguro ko numvaga ari ibintu by'agasuzuguro kwigira indaya nkumva naba nitesheje agaciro nkumva n'abana bazaba gutyo nk'uko nabaye ntibagire mbese ntibagire umumaro. Hari ibihe bibi rero wanyuzemo mu icyo gihe cye utarakizwa utarakira agakiza hari ibihe bibi wanyuzemo ukavuga uti kabisa aha ngaha nanjye njya mbyibuka nubwo nakijwe nkabwira Imana nti Imana warandokoye ni nk'ibihe bibihe bibi wasangiza abantu twari dushonje twari dukennye twaryaga rimwe ku munsi undi tukarya ubugari inyanya indagara n'ubunyobwa bya buri munsi ubugari twa buri gihe kinini cyane kinini kinini nakacyayi kamukaro niko twarenzagaho ubwo nako byabagari hehe ari umugisha w'Imana ariko twarihanganaga nanuwamenya ngo twaburaye nanuwamenyaga ko dushonje babonaga nseka twishimye abana nkababwira dusenge sha dusenge tukiriza ubusa iminsi ibiri itatu tugasenga tukajya mu cyumba ari igihe kimwe twasenze dushonje noneho turasenga Imana irambwira ngo ndakugaburira numva ijwi rimbwira ngo ndakugaburira ariko nkumva ko ari ry'Imana Imana yohereza umuntu azana ibiryo tutazi abaturutse avuye ikibungo ngo Imana yamutumye ngo atuzanire ibiryo abana nkababwira mujye kureba uwo muntu bakareba ngo ntitumuze bakareba ngo ntitumuze nanjye mbona simuze ariko ndamubaza ariko uruwa hehe ko ntakuzi arambwira ngo soza ayo masengesho wakira ibiryo murye hanyuma turasoza abana barambwira bati mama turashonje nimureke dukomeze dusoze batoya tubonye ibiryo twasengeraga tugiye kurya abana baragenda barateka bararya umuntu abagurira inyama azana ibintu byose ashiraho n'isukari ifu y'igikoma ndavuga ngo kuko Imana iradukunda ibi biryo bije tutazaho biturutse
numva nshimye imana uwo mupapa aravuga ati ariko murasenga ati ngiye kurara hano nibazaho muraza birancanga naga matora mfite uyu muntu ararara w'umugabo hano gute arambwira ati sasa agakeka ndiryamira ndagasasa karyama ariko ndara mfite ubwoba ko ndajije umugabo mu nzu mu gitondo arataha aravuga ati mbonye muri abantu beza arishima abana arabakunda nanjye arankunda turamuherekeza tumugeje mu giporoso aravuga ati nago nataha gutya muze tugende aragenda guri ibiryo ashyira bati mushyire ku iplato turasangira turasenga dusezeranaho tugira motion turarira bo ariko dusezeranaho arataha akonsigara nishimye nawe yagiye yishimye byabaye ngombwa kunjye gushakisha iwe nanjye nkazamusura ubu rwose ndashima imana mana ndashima imana yari icyo yakoze karfani biri yaririmba byo ni ukuri byari byo mana imana igira neza mana ni nziza iyo mbitekereje nshubije amaso inyuma nibuka imana yadukuye nyiramburira amaboko nkayishima ariko yambwira aba mama mugiye mwihangana namwe mwihangane muzakore nkuko nakoze mwe kujya muca ku ruhande muca gutya murira abana bakure benshi bajye bantangaho urugero bati uriya mugore azi ubwenge abariya abana yakujije gutya ese buriya bakajya bamaze bati ruko se byagendaga gute wabigenza gute ko twahoraga nambaraga igitenge kimwe bakabazi kumpinduranya bitatu kandi ari kimwe nkagafura nkajyana muri kayede nkavamo ajya kugasiganira nge nkavayo nkajya ku rusengero ngasepeta nkaririmba mbega byari ibibazo ubu ndambara imyenda y'uwo nshatse ndambara Yesu ntacyo atakoze Yesu yagize neza ndamushima yuko abyara bahungu n'abakobwa n'ukuri Imana ihabwa icyubahiro kubw'ibyo yakoze Karfani yabaye umugabo nakeke mubwira muzamira neza mbana banjye zajya mbasabira umugisha muzaba bagabo ariko nyiri umwana muto numvaga nzacuranga nkagura gitari nkajya ncuranga nkajya ndirimba mbega nkumva bizamfasha ariko nkuze papa arambwira toya ibitekerezo byawe mbimubwiye nti ndashaka kwiyubakira inzu nge ndirimba curange ati oya uri umukobwa ugomba gushaka nza gushaka ariko narumvaga ko ntazashaka ahubwo nzajya niririmbira nkafata gitari nkubaka inzu yanjye nkicaramo nuko mutekerezo yarabinkoreye ngayo nguko urugendo rwawe utuganije gato ku rugendo rwawe mbere yo gukizwa rero waje ibyo gukizwa byaje gute byakujemo gute kugeza ugufashe icyemezo ukavuga uti reka njye gukizwa njye gusenga nahoraga mfite agahinda kenshi amarira menshi ariko sinereka abana ko mbabaye ariko turi mu buriri nkaryama nkarira nkibaza uburyo baziga nkibaza uburyo bazakura uburyo bazabaho bikajya binyobera nkavuga iwacu ntabahari ngo nzabajyane iwacu sunzakora iki urabona imiryango ntabwo abantu bitaga ku bandi umugabo wanjye niwe warihiye barumuna be bose arabarira ariko twinyuma ntawigeze adufashe basha kudufasha nta n'umwe wadufashaga n'abakoraga baravugaga bati dufite abana bacu yego yaradufashije ariko twe natwe dufite abacu urumva biba bigoye cyane biba bigoye ariko ugatekereza ukibaza ubuzima buzagera he buzagenda gute nako gatabi nanywaga nkavuga nari kuwakareka nakubu ako barambwira ngo mubarokore barasenga ngo agatabuka kavaho ngo Imana ikaguha umugisha ukamererwa neza kandi nkumva nzigira no mu ijuru n'intanakira nzigire no mu ijuru basi ndagenda njye gushaka Imana njye nyine ntawambwirije naragiye njye i Remera hari nimugoroba mu mwaka w'ibiri na icyenda n'umunani ndagenda njyayo numva umumama aravuze ngo ndashima Imana ngo ko umugabo wanjye ngo yatashye ndavuga yeho mbega umumama w'igicucu
urashima imana ko umugabo wawe yapfuye njyewe ndababaye ko namubuze wowe ushimye imana ko umugabo yapfuye natashye mbabaye ntishimye ndavuga hariya nta gakiza gahari ndongera njya gushaka ahandi njya gusenga ahantu bitaga ku kimisambi hariya munsi yisokaho ryahoze ngezeyo nsanga umumara avuga ati ndashima imana ko yamfashije ndashima imana ko yandengeye ikanderera abana nawe numva avuze ubuhamya bumeze nk'ubwo mfite n'ibibazo mfite nibwo na imana irambwiye arambwira ngo mama ngo wihangane imana izakugirira neza ndavuga ngo imana isangirira neza aho ahandi hafashirijwe pe niho nagiye nkajya nzinduka mu gicuku nkajya gusenga mabukwa akambwira ati kuki ujya hariya mu basazi wagiye mu katolike bakazandihirira abana ati padiri karekezi nzamubwira ndihirira abana ndaceceka umukecuru sinamubwira ndongera njyayo arambaza tuvuye nimvuye mu gatolika ariko nagiye hahandi ndakomeza njyayo njyayo ndafashwa numva ndafashwa nkumva ubuhamya bw'abandi nkumva ndafashijwe bakigisha ijambo ry'imana nkumva ndafashijwe ntangira kumva niho nkunze ubwo minsi mikeya nibwo nanabatijwe rwose mpita nkomeza aho ngaho mu gatolika numva hamvuyemo imana kuko iramfasha abana bariga ariko hagataho hamwe no gusenga natse igipapuro cy'imfubyi abana ko ari imfubyi hanyuma mbona batera nkunga baramfasha abana bariga abana bariga hari igihe rero mw'ubwo buzima bubi wabagamo icyo gihe umaze no gukizwa wigeze kwicara uravuga uti mana ko nakijijwe nkaba mbona ubuzima bukiri bubi byari bimeze bite icyo gihe niba icyo gihe cyarigeze kibaho bimaze gukizwa ntabwo nongeye guhangayika ibintu byose nabishyiraga imbere y'imana nkumva ko izamfasha kandi koko yaramfashaga muri byose pe nkabona abana barize nkabona ntibarwaye kuko papa wabo akiriho kubw'amafaranga hari menshi abana bakundaga kurwara ariko atakiriho ntago bakunze kurwara n'uwarwaraga kari gake nkagenda nko muri farumasi kubera nta mwanya wo kujya kwa muganga nkababwira uko umwana arwaye bakamutunini nkaza nkaho umwana nkabona arakize igihe kiza kugera rero Kalfana akubwira ati mama ngiye kuririmba mu buzima butari bworoshye na ari we ntibumworoheye ari nawe ntibworoshye igihe akubwira ati ngiye kuririmba byakiriye gute navuze uti wa muhungu urugiye mu bitaro naramubwiye wakwize mwana nimba kwiga bikunaniye ukagiye kwiga kutwara imodoka basuka bazabashoferi ati mama ngiye kuririmba nibyo nkunda nabwira se ko bisaba amafaranga bigasaba ko ufite ubushobozi n'abagufasha uzabikora utudafite abagufasha arambwira ati mama reka mbigemo ubwo imana izo uko izabigenza ujye ukomeza usengere ndamusengera ndavuga mana muhe igikundiro mana mutere inkunga mana mushyigikire kuko jye ntacyo nakora kuko ibyo akunze nibyo umutima we ushaka ubimufashamo narabyukaga nk'abasengera bose nkaro n'ubu ngubu mbavuga amazina nimba bagiye ubarindire mu nzira bagiyemo ubarinde impanuka ubarinde ikibi ubahe imigisha iburyo n'ibumoso mana ubiteho n'abawe ubajyana ubagarura amahoro nuko mba numva ko imana iri kumwe nabo hari igihe rero imana yigeze gusubiriza muri ya masengesho yawe cyangwa se imana yigeze gusubiriza muri wowe binyujije muri Kafan mu muziki ubona byaje gucamo byari byo byagenze gute icyo gihe nukuri twarishimye ndetse n'imiryango baravuga bati wa mumama afite abana bazi ubwenge uriya mwana agiye kuririmba ate amenyeka ariko twabanje kubifata tukabona ntibizashoboka kuko twabonaga bishaka
amaboko bishaka ubushobozi tubona atazabishobora ubwira uti wabiretse ibyo ntiwabiretse uzabishobora biriya bintu abijyamo bayagenda amafaranga bakajyana bose mu banyamakuru he uko ibi bintu bizamamara bite ibintu uzabishobora ute bizamenyekanira he ati mama njye w'abantu barankunda n'Imana ijye usengera gusa Imana ijye imfasha ati njyewe baza Imana izamfasha impa abantu bankunda nkayumbwira nkamusenga nkavuga Mana ujye umuha inshuti z'umugisha umuha inshuti z'umugisha ujye ugendana nawe umugire neza kandi n'abamwita ujye ubaha umugisha nuko hari mu muziki hari ukuntu dukunda kumwita umwana wa mama dukunda kumwita umwana wa nyina kubera ko akenshi umuganira ntago ashaka kumara iminota ingata aravugamo mama we amaze kumenyekana abonyamabo yigeze no kujya mu irushanwa rya muhaga gafaranga abanza yaraje akakubwira ati mama noneho nayabonye akira yabanje no kujya akina mu runana akajya mu runana bakaza kumutwara bati yazi gukina akajya agenda agakina nabona azanye nk'udufaranga nk'udumbi 320 nuko ati mama nabonye udufaranga yewe bya bintu bizagenda noneho hari ababyeyi bafite abana amaze kubibona urabona yatuguriye aka gateleviziyo atugurira n'izi ntebe rumva ko yagize umumaro y'amafaranga yanze kutuguramo agacupa nuko byaje kugenda yagize umumaro pe ya no mu rusengero hatanga 300,000 bari gusenya yarayatanze twarajyanye yarambwiye ati mama rero ubu kubera ko Imana yakoze ibitangaza kandi nawe waransengeye reka nanjye nge guha Imana aka kantu nanjye nzage naramubwiye nti gira icyo utanga nawe mu rusengero aka gafiriti ujye ukibutsa Imana izajya ikwibuka nawe kugirire neza arayabara arayama turagenda turayatanga barishima baravuga bati dore umubyeyi wareze n'uyu kandi umwana akakunda Imana ubona ko yibereye hariya mu mwe tujye tujyana gusenga okay mukanya nawe ndaza araza kwicana umubyibukiranye ntarimo hari akandi kantu ntagenda ntavuzeho yigeze kumbwira ati hari igihe mama yarwaye hajya atabashaga kujya gukora ku muhanda bikaba ngombwa ko ari njye ujya kumuhagararira bikaba ngombwa ko ari njye ujya kwakubura yagenye na Musa na murumuna we baragenda ku muhanda nari nararembye icyo gihe ni mugiga nari nararwaye nebo baragenda bageze barahagarara birabacanga byarabayobeye njye ndashaka kuva mu muhanda icara hano akira mu byibuke urumva ukuntu byagenze mu kade yaratubwiye dusigare kandi twabaga muri hudu z'abana babakire mu bibare hacaho abana rero twiganaga n'abo duturanye abenshi bigaga za international la colombière so urumva hari ibigo by'abana bikize kandi ari inshuti zacu bajye gukinira umupira kuri tapi turi gukubura tujye kubara tubona baturutse hirya turavuga ati baba kaba era twese tuvuga ati aya mabara tubayeho ntagabaho kabisa abandi bakoze kati wa mumeri none abana yatuzaniye bo nta kintu ari gukora so urumva ariko twari utuntu tw'udusoni kandi zari na haso koko kandi koko nta muntu wifuza kuba mu buzima bubi so urumva icyo gihe rero twarakebye mama narakebye pe ugira ibintu unyibutsa ibyo bicyo kavuga uti mama ibi nibi wabinyuzemo kubera ngewe kubera abagire n'abavandimwe banje ujye ubikora kayibona mu majwi iyo twateranye nabashiki be turi hano tubatubwira tuvuga ubuzima twabayemo noneho muri wese akarira undakarira undakarira noneho bakambwira ngo mama ntacyo twabona tuguha warakoze ariko twabaye bakuru natwe twarakoze ariko nuko tudakize ngo tugire ibyo tugukorera rwose bihambaye akomeza ntacyo Imana
ibyo yashimye nibyo kandi ntacyo bidutwara arakantu nibuka arukuntu turabana icyo giye twabaga mu bibare enwe ni hari arwama ba niho twabaga niho hari mu rugo sasa mukade yagiye ku kazi nta kintu yasize kigiporezo ewa turavuga ati amasaha sita wabona ari buze kutugeraho saa sita reka da rero akagoroba kageze ewa twahagaze ku muhanda twabona umuntu uturukanye icyo gihe hari ishashi z'icyatsi zariho imparage ibintu nk'ibyo ngibyo mukade urabyibuka tukavuga ati niwe tugategera ati nagariwe tukongera tukavuga izi hasani danje so ariko icyo gihe yaje kuza azanye iyo shashi kuko iyo wani icyo gihe tunaporeza n'akaboga mukade buriya nubwo twari abakene ariko yari umusirimu kubera ko yari yarabaye mu buzima bwiza kandi natwe twari twarakuriye mu buzima bwiza ahubwo tugira ubwenge turi mu buzima bubi so icyo gihe rero nitwe twari abagabo bari abahungu bawe uko ari batatu turi abagabo bawe njye ubyemera se n'abandi reka mbabumbire muri Kafang baje gukura ariko by'umwihariko we aza gukura asa nk'uvuye ku ishuri uravuga uti noneho birarangiye arananiye ibyo bintu ujye wicara ukavuga uti muhungu wanjye ahangaha rwose ntako utagize nari nzi kujye mushimire donka atazajya abibwira ari ukuntu abibwira abarokore bagenzi be ari ukuntu abibwira abarokore bagenzi be ngera abibwire nanjye reka ngogogerera aha mu kade ari ukuntu umuntu erega abana ntago babwira byose hari ibyo ubaganiriza hari n'ibyo utababwiye akeza akeza ukavuga ati hano noneho umuhungu amuhese ikibazo yaje gutuza agaruka mu rugo mbere atangira iby'imiziki yahoraga agenda kwa ba burudoge akabayo rwose nataye mu rugo noneho bikambabaza ngasenga Imana garura uriya mwana ese uyu mwana bayikirara uyu mwana bizagenda ute nahamagara ntanyitabe yanyitaba ngo ndari ibyo ndimo ibasa ibintu arimo bikancanga mukuru akambwira ati ariko se mama uyu mwana ko agiye kutunanira bayikirara uyu mwana kwa burudoge hariya hakora iki koko umusinzi buriya yamwigisha iki abantu banywa inzoga b'abasinzi nk'abariya b'abahanzi buriya bazamwigisha iki nkabwana uyu mwana ubu henda azaba umukozi wabo hazaba ikirara nsi ariko Imana ikambwira ngo ya abana bawe ntibazaba ibirara ujye ubasengera nahora mbasengera mana mugarure muvane hariya ahantu mugarure yaje kuhava havuye da Imana iramufasha hari utuntu rero umwana atabona ukuntu asobanurira mama we urumva ntago kari akazi mbyuke saa moya ngende nkore ngaruke saa kumi n'ebyiri gahoraho urumva ni kwa kundi uba uvuga ati uyu muntu hari ikintu ari bumfashe kandi koko icyo gihe burudogi twari nk'abavandimwe akenshi hari n'igihe ajya agakunda kuvuga ndi papa we ibintu nk'ibyo muri muziki kubera ko niwe muntu wamfashe akaboko icyo gihe twari turi gupanga gukora indirimbo bita uvutse ninde kandi nta mafaranga ndi bumuhe so icyo gihe tukaba turi inshuti cyane urumva kugira ngo ame kolabo byasabye ko tuba abavandimwe tuba inshuti akabona ariko life yanjye ko ishobora kubigoye anyway ntabwo aragera hano ariko ndifuza yuko umunsi umwe azahagera akareba iwabo wa Kafani so icyo gihe rero narabyukaga nkajya kureba burudog niki yanamanura no mu bijyanye na music buriya burudog yataza kuba ahari 50% ubu nari kuba nyiri guhasoringa so natekereza burudog nawe kandi yarakijijwe yabaye umurokore so urumva inshuti ikwigisha ikintu kimwe ni nawe ukagira icyo uyigisha buri wese agira icyo arebera ku wundi burudog ndamushimira ntabwo nabaga ndi mu burara
Anyway, nanone hari gena ngwaga ngagacupa ngatakabona arimo zigzage mu mutwe ariko nako byari ibintu bigoye cyane. Okay, et puis Kalfa, reka ngumwanya nanone. Mute anyway, my mama nyambivuga udahari. Nyambivuga udahari kandi oye ntabwo akenshi wabimenyeho gakeje ubundi interview twakoze kugira ngo wasinze ngo mama ndagukunda ariko ndabona ariko mu nzoga bamukuri mama ndagukunda rwose urabizi ko nkwemera ariko no no reka mbikubwire disoba no no ntagacupa na nyonga sibyo imbere y'abantu bantu bose bakurikiranya BTV so mama I really love you so much kandi ndashimira yuko ibyo papa takoze wewe wabikoze kandi kindi nshimira Imana nuko navukiye muri uyu muryango kandi kindi ngushimira ntago wigeze uduterana nta n'icyo watwimye ugifite ndatekereza yuko wanatanze n'icyubahiro cya kugira ngo dukure tuba abantu babagabo mama I love you nagukunda cyane Okay, we was in on the so. Mama, imwana rero yakuze. Yakuze nibyo numuhanzi niki. Uyu munsi ubona ibi bintu noneho byabyara umusaruro. Ubona wa mumugisha kongere kumungu wa gikene. Ubu rwose aho bigeze ndi kumubwira ngo gerageza nawe ushake uzabyare nkiriho hanyuma nzabona umwuzukuru. Anyway, umukobwa nkurikira agiye gukora mariage muri uku kwa 9 tariki 19 natekereza yuko ni ngiye uzakurikira cyangwa se ari na grand frère naririmbye useni nawe ugomba gushaka tugataye ibirori bya anyway yajyaga nanguriza n'amadeni ndanamushimira cyane nanamuririmbya muri iriya ndirimbo Useni yamaga amadeni ibaza umuntu waguhaga nk'ibihumbi nka 80% nta hantu nyine ukora ukura ngo ngiye gukora umuziki ariko kubera ko yabikunze ari nayo wabinkundishije akantera iyo nkunga anyway Useni ntabwo nzagutanga mbabarira niba hari n'ikintu basi nzagushakira n'icyo iki kimeze neza sibyo hajya ati nzagushakira hajya ati muzima ndabizi ni umwisilamu asenga gatanu ku munsi byaba arwaye yaba atarwaye ya ahubwo arakana amaze iminsi ansaba kariya kantu ngiye kubanza nkigeho ko kumushakira umwuzukuru oya sasa n'umwana ufite mama we none se nzamubyara ku giti ngiye kumushaka muzatera inda gusa muza n'umwana mama w'umwihorere mama we nawe agomba kuzana n'umwana okay nta kicyifuzo cyawe reka umugambi wa buri ere ni nayo mpamvu ndi umwe mu bahanzi batarabyara none aba raperi by'umwihariko ni danje ere my mama nzagukora ako kantu kandi ya feri zacamo kafa ni gute witwara reka kujya mutababaza mama ntago njya mbishobora njya mubabaza ariko mama ujye umbabara rwose nanjye si njye hari igihe n'isi umuntu aba yavuye nko muri stress z'isi nakoze nk'ikintu ntigicemo cyangwa se nagiranye n'imihari n'undi muntu nkatura umujinya my mama wenda nzaniye zamuweze n'iki akababara so ariko mama I'm sorry pe I'm sorry nubwo njya nkubabaza ariko ndagukundira ariko wikosore eh yego kandi urumva ntazi banya zidakomanya nanjye se noneho nanjye kujya ndegera papa kandi yaragiye hari igihe umwana mbese uba wamuhamagaye ntakwitabe akakwihorera wenda karara noneho karara ukanuye uhibaza se yaraye ese ko atamvugishije yaza nkamubaza ese waruri hehe uko naguhamagaye ntunyitabe akarakara cyane kanumbukana nkumva umutima urababaye ngire ikibazo cy'umutima yumbwiye nabi ndababara na muganga yarambwiye ngo
ukaje ubabara wahagarara ugapfa umutima uyishakisha kugira ngo wishime igihe cyose nanjye mba numva umuntu yambwira neza tukavugana neza ariko nanjye njya ngira kano iyo mbabaje gutyo nanjye mpita ntomboka iya ntombokanye nacecetse birambabaza nanjye nka mutomboka kucyumbwira nabi nka babara abanarira kujya umbwira ngo nsa nka papa nyine ngo hari igihe nyagira ngo nkatomboka ngo nkabameze nka papa yaratuzaga ariko agatomboka n'ese nanjye sindi umwana mwiza ariko nabanza akanyaka akaceceka wenda kambwirira mu cyumba akambwira ati ya makosa ntuzayasubire mbwira ntumbabarire sinzabyongera nanjye yankosereza nkaceceka akambwira ati mbabarira wababaye nabibonye nakubabaje sinzongera mama wakiriye gute umunsi kafani yaje akakubwira ati chaka kunjira mu ndirimbo ni ndirimbo isanzwe yisi bibera muri ADPR yatakire gutse yamaze misa bisaba numva ntabyemera nkabwira se ko ndirimba ndumurokoro bizi ndajya mu ndirimbo zisi akambwira ngo mama wambabariye rwose ko nzagushyira muri iriya ndirimbo kandi ndagukunda mama ndashaka kujya muri iriya ndirimbo akonza kubibwira muri korali tuba dufite ba perezidante ba perezida ba visi perezida abandi ndabasaba ndababwira rero umwana wanjye yansabye ko nzaza mu ndirimbo ye none mbigenze gute bati wowe ntuzaririmbe ntuzagira ibyo uvuga bipfuye ariko uzagenda ujye mu nta kibazo kuririmbire nza kubimwemerera rero ndeyo igitekerezo cyaturutse kuri life twaciyemo kandi ikindi numvaga ari indirimbo nubwo yabaye nk'iflopinga nayisohoye lockdown igahitigwamo yari indirimbo y'icyitegererezo so urumva hari utuntu twinshi twacanyemo umubyeyi wacu n'abavandimwe banjye ariko biza kuba ngombwa ko mvugane ariko nanjye nonoreka ndirimba ibintu byanjye apana kuririmba stories z'abandi so icyo gihe nabanje gutekereza mama bwa mbere ndebe imvune yagiye agira urumva ntago ari byose naririmbyemo naririmbye ikihedi yasize amarangi kuba umukirina ntago byajemo hari n'ibintu byinshi yagiye akora byo gukotera so aye ndavuganiye ibi bintu rero reka mbyigeho kwanza vase ya mbere ntangira mvuga ukuntu ngewe n'ibikundi byanjye batwitaga injiji batazi icyo tuzaba kandi icyo gihe kuko twari dufite potential ni nk'uko nari nshatse kuvuga ni intumbero twe twari dufite tuvuga ati nubwo ibi bintu tubitangiye dufite icyo tuzageraho so igitero kindi cy'umwihariko nicyo nabashe kuvuga ati mukade ugomba kuza ukagwamo hano nagushyira ifunguro ku meza tukaba dusangira nkubwira ko ngukunda so iyo ndirimbo rero yaranayikunze cyane n'abantu barayikunze cyane dusoza rero karafani igira ijambo ubwira umubyeyi umushimire usoze umusabe nawe agira ijya kubwira ikintu cya mbere nzi mama ni uko ajya asenga cyane aransengera ariwe ngewe mba mu isi itandukanye n'iye kuko isi yo y'abarokore itandukanye n'isi twebwe tubamo mu buzima busanzwe hari ibyo rero nzajya nkora nk'ubu nko kwambara amaherena yaje kubyakira ariko ntacyo bitwaye uko nanjye ntayambara umva noneho ari n'umuhungu so n'abandi babyeyi muri kubireba hari igihe tuba dufite akazi kadusaba kugira ngo tumere gutya ariko tutarabisi tugomba kubaho mu isi ariko tutarabisi umutima n'ubwenge bwacu birahandi nk'uko nanjye muza amaso yanjye ku muryango nubwo mba ndi ku muhanda ariko amaso yanjye ahora kuri famiye yanjye so mama ni umuntu ukunda gusenga akenshi ndibuka hari ukuntu umuntu ajya yicura ashaka gukora agashotcut nko mu masaha cyenda na amasengesho yasengaga ubundi hari n'igihe nabonaga n'ibitotsi kubera iyo yageraga noneho kuri karufani by'umwihariko yashyiragamo akantu k'ubutinde so ndatekereza rero mama ni byinshi nagushimira kuba warandeze nk'abo umugabo I really love you
atagukunda. Nawe igira icyo umubwira rero. Dusoza rwose. Eh, abana banjye ndabakunda. Bose ndabakunda pe. Ariko amba hafi nawe. Bose barankunda kandi nanjye. Ndabizi. Ah, nka murumuna we iyo muhamagaye muvugisha ari hanze ajya mbwira ngo mama yumvugishije ndarira ngo ariko ujye ukomeza udusengere kandi tuzaba abagabo Imana nibishaka tuzakubakira inzu nziza tuzagutuza heza uyu nawe ajya bimbwira ariko nkavuga ngo Imana niyo ibishoza niyo izadushoza nibashoza muzabikora ibyiza nibyo muzakora nabyo biranejeje tubanye neza ngiye gusaza ndi mukuru maze gukura ubu mu myaka ngezemo mfite imyaka 61 sinkuze se nakuze ubu ndashaka iherezo ryiza nkashaka dukundane nk'abagiye gupfa cyangwa nk'abazafeje abana banjye nkabasabira urukundo muri bo bagakundana nibamara gukundana nanjye nzishima ubwo nzaba ngize iherezo ryiza ndabasabira Imana ijye ibaha imigisha kandi ndamukunda pe nawe arambwira ati ndagukunda mama simbifate ukuri nkabona ko bitari ukuri ariko ndamushimira ndabashimira abana banjye ko ari abana beza kandi bazi kwitwara neza n'abataradukunze mu miryango bakunda ibyo nabyo biranezeza kandi bakamva ko babaha n'ibitekerezo ejo bundi ariko gakuru yarampamagaye abone gukuri ziramuvindi gukina gusko itotombaga papa yaraje arabimbwira yaramubonye arambwira ngo karira kaje kigize nka papa wako ariko nubwo bavuga ko asa na papa we karfana asa na papa wanjye asa na papa wanjye njya murebamo rimwe nkabona arasa na papa kandi gasura nkabona arasa na se ibyo bituma nabyo numva nishimye bigatuma mukunda ndabashimiye rero kandi nawe ndamushimira ko atajya nubwo agenda yivuka ko ndi mama we akayabuza akaza ngo mama bite ngo mukade bite urabona niwe dusigaranye nagakwiye no kujya kure niwe dusigaranye urumva uwo mukobwa azarongorwa ejo bundi nawe undi mwana uriya ni umwuzukuru arabyumva ari kuntera injuga mwakoze cyane Yambi TV na Emmy Imana ibahe umugisha we love you mama babwire ngo peace and love ndabakunda cyane Imana ibahe umugisha n'amahirwe kandi igibubaka aya mujye mugendana n'Uwiteka ajye barinda impande zose abarinde ibyago n'amakuba bibe kure yanyu Uwiteka ajye abajya imbere hataringaniye haringanize kandi mujye mukunda Imana mushime Imana nanjye nshimye Imana Imana iduhane umugisha amen.